Yes, sir. You have to record as a new trend in the account. Alex, pick yours, Barnabas picks his, the remaining two are mine. I will also be. The remaining two, one goes to you, another to me. Okay, now Ron, you're profiting from me. Thank you, sir. So I will be now, from now on, I'll be swearing. I find the pole, I am hiring. You know, my grandfather gave a man called Kashaman, I was working back with us a cow. So he used to swear. Look at the Pavide, the Pungalida. Izo nka ndimonera za rudahinyuka bifuza mu bihogo. Dore Imana yaziremye mu nziza. Imanzi zayikwiye ku mubiri. Zavuzwe mu zogezi mutakara. Izo ngabo ziremyeho umugaba zikamenya umugambo wo gutabara. Ni inyange zanoge amaso. Ni inyambura rukari bagira. Ni ingeri zidaturwa n'ingabo mbi. Ni inyanja ibyirukanye igitugu. Ni imbona rutabeza mbuga. Ni sati nyoshereje amanywa. Ni ibara ritatse mu rubera. Numuheho utemba ku mubiri n'irembo ryeze mamariza kurya za kundi we n'ikire zigahora zizihiwe n'ikirezi zikazibukira ikimene cy'abaswa zikirongoho kibera inka zikitwa Imana aremye umwami zahamye zitegeka ibihe by'inyama zuhima inyina n'imirimbo zuhima inega n'imirindi zuhiye impeta z'umurambi zuhiye ise zo ku muganza dore zuhiriye Rwogera ingabe dore zuhiriye Rwabugiri iz'ingoma dore zuhiye amakombe y'igiseke dore zuhiye inyubahiro z'ikarama zuhiye amagaju yo kwishara ati nimuyiroke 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 zirimo amakombe azirusha ihamu niyitwa indamutsa izirusha urugo ruhimbaje inkiko imbaraga n'imihari rwa mihandangabo semigambi rugema ndongozi zigira igikaka zirisha ikanura zigashira impumu nimureke twihe rwangamuhe rwa mutwe zatashye mu rugo rugume mbe mugabo w'ibyomoho batinya inkuba zishinga imyato y'ingoma inka ya rutebeza mbuga rwa mabuka impangaza mihigo yo muzima tovu itabangira iminega y'indekwe induru ntiyumva ngo ituze indirikirwa rwatashye mu rwoga urwamo rwasanga n'impeta impundu zakwiye igihugu bavuga ko haje umuhoro bahamagaye mw'inka z'imurambi umwimura niyo zikerereje zakongeje ingo zikabana
zirakabuza impinga ya ntsinda bazirangamiye igishari bararisonga y'ingabo nziza ni satari bo ingondo zigeze mu kabuga kamusha abari bihebye bazi ko inka zacitse mu rwanda batuje batuza mu cyaro ati nimuka mu rwanda dore inkotanyi zigarura inka mu gihugu amata yongeye gutemba abana bahagijwe umuhoro niyo mugabo w'ibyo bahoti ruturushangura intongo ndakaze ubwami zivuga imihigo rwamabuka rutikanga inshozamihigo ikomeje umwaka rutaberwa imihigo intwari zihetima intego rwamuhirwa n'imbuga izo nka n'imbonera za rudahinyuka bifuza abanyabihogo zikabamwo n'iz'uruhehemure umwami ruhemanshuro yaziremye ari umuhozi dore zisumbiye amahame dore zihanije abarasi zabaye urweza amahembe nyirazo rutihunze ikambira itamirije abavugaga kurata batuje ngo zibahake ntawe ukizihanga zihorana ishyamu nziza kurya zibyiriwe n'imanzi imana irema musinga dore zongeye mu zibato abadatunze umuhozi nibatunze amarere haje amariza y'ingeri ngoma zirasanganira mbere utimirwa zihotora ingoga rwa nyamwigema ya rugango inkurira kwa muzaziga ingoga yakebye imanzi mu rwambariro rwema zibana n'isonga amacumu niziyatera hasi zatungutse imbere y'inyama abarangamiye kuri izo nyamibwa barangiye mu biraro baririmba insezeramihigo zitaha mu z'ingarika mu mahina simbarirano ni nziza nuko zisanzwe zuhira imbuga zimaze gutende zica uburyinyakwe bahamagara ibihame by'imana umwami aranezerwa rutimirwa zihotora ingoga zirimo n'iyitwa ndeba unyurwe iya rubanza mbuga impangazamihigo ya nyirimbaga n'ubukombe bw'ibuza kuniha nizishyikirwa n'amashyo y'imbuga imana yaziremye ari imbonera inyambo zayibonyeho umutware urwamo rwaziteye amarere amariza meta zayitiriwe ishema zaritewe n'impamagazo rutagumirwa zuhira imbuga rwa mirindi ya rwesengabo mbega n'amakuza rutabangira ngo bayicukize bahamagara rwirahirikanika impunzi inkuba zibungira impambaro rwa mirindi ya sempabuka imfizi impeta zimurambira agize inkiko imbuga y'urutete ikabanza aho imihigo iteraniye ikamenera ijongore z'umutaka ikaratwa mu makombe y'intamati igataha mu ngoro y'intwari n'intare zihwane z'imbaraga n'urugamba rwe zimurambe n'amaraba yambitse imanzi n'amariza akwiye nyiringoma n'amarere y'inyana z'ingeri n'inkiko y'abamuregoga n'indi zikwiye runyura abagabo umwami wizihiye inyarubuga utendetse indekwa imbere y'abagabo imana yamuremye ari umugabo y'umugira urwego badashyikira utoberana agasanga ngo ishyanga bemeye ko abategeka bumva inkataza kurekera aje mu giterane cy'abakwiye ryaje buryo ingunge rigashyira ahazi umwami w'abashakamba ashoreje iminyago we yafashe mpirubwo amaze kwigarurira impenda impundu zakwiye mu rwanda inyambo zashibuye amahembe ubwo zahuriranye na nyirazinganza y'umuhozi irakunda umwami yaje ariza akumbuye maze izibamo rwemera abakenzi n'umukurero wa rucya banduri yororaho zisezere ndamusa nawe karora ingabo y'isonga ntawakubwira inyamusozi urore yesa mu mpambara zitanguranwa kuvuna impuruza nyirazikitwa imparirwamihigo mpamagare rwirahirikanika impunzi inkuba zibungira impambara mpamagare rudategekwa n'impunzi impeta zumva umugambi rwa mugabo y'impunga inyamibwa y'impuhe nkeya rukazampundaza n'imfizi ya mpabuka bacuranga mu mpeta ntishyikirwa n'impama n'iyarugaragame namariza batinya ni umutwe w'umuhozi inkotanyi arusha abandi ubwo ziteraniye kigali kigeli yazitumiye zabumbuje kinyinya zigeze ku kimihururo zibona ntende nyamirambo impinga ya nyarugenge inangizwa n'urugamba rw'amakombe y'uruguru bakomeza kuvuga urwamo isata zigitunguka zibita iti mu rubuga umwemereza aratuza ziratunguka rugamwa nyirazi urugori ruyigera mu iraba iti ni ubanza mu miheha mbanza w'umuhanagura ubwo nyitahana muze kwibonera inkubito inkoni ivugira mu nkoni zimaze kwegeranya imigereka zambika rudahinyuka itaha mu ruhehemure rw'amariza y'umuhozi umwami uhatse rubanda berwa n'ibirore urubera rw'imbuga ituriye mu mbiri ibiri nayo igatera imbabazi ko ryaribohe imbibi ntireshya n'imbura isumba amariza y'imbuga ikaba imbuga y'izimurambi agashuge iyo abakobwa basasira imbye impogazi zikarambya kiziranga zirahinduye zirahiga zirimo igitare gitaramanye n'umutware ku murwa ndayikunda incamihigo inka ya rugina dore bayambitse ibitako bayihaye imitamirizo ngo itahe yaka neza ku masonga iyakabuwe n'ishema imanura amabendera ya babirigi isumbira ku ruyenzi nyarubuga zirataha zirimo inka ya nkoronko yakomye inkuru hasi ijuru ribyara imihindagana zirimo intubu kicurwa n'ingoro ikuzuzwa n'inyundo mwangwije zirimo intwari itsinda abanzi n'abanyazi n'itsimburwa n'ibigwari bigondo zirahinduye zirimo inka y'umurambi y'umurari muremure udatunze yayibonye arataka aratangara ngo abonye ishyano ayo muhire yamusubije ati si ishyano ahubwo ni rumaragishyika rwashyakaye
rwa mwaga wa ndirima bayishize mu rugamba rw'abanyamiheto yari kabatanu bayishize mu rwa macumicira hejuru mvuga inka yacitatire gitengura nzira cya bugere bwa sine urumva inka ya musinga rusumba nkuku iya semandwa rwuhira mbuga iya rwagitari mbikira mu bigwi inka ya gashugi n'imara rungu iyo inka ya kagame yitwa inaha na shyaka igira urugo ririmbana ku ishyamba igira n'urwirimbana ku rugendo urundi n'urw'ababyeyi wanjye rutabura n'ubwiza yabwimariye ku mubiri tuvuge inka gatsinda kwa gashugi turazigira mwaho uyu buhe ye cyame inka cyame ndacanjyana icyame ishyamba narindiri nk'umugunda biheko bizima munka yewe nkunda amagaju imfizi nkunda rusengo mu bakobwa wacu dusaba baruta bose yongeye nka muzindi nyaguhe kiziranga zirahinduye zirahiga nyiramukuyu mukuye ngo umukobwa wacu n'umushimirwa nkuyo babajije umukobwa wakoye ngo umukobwa warezwe neza uzakora iki yemwe ngo azacunda kandi azategura azaremereza uruhongore rw'inyana ruzahinda ubonye ko yanze gusiga n'inyana inyamaswa inyuma y'ibiraro ejo batayita ibirara shyamba inka rwogera rwa kanyangabo zirakamwa n'ingimba igicuku cyane ihira zikisunga ubukombe zirakamwa n'abarambije abarambe batahiye ibiganiro zirarera abana zikunganira ba nyina zabiheko bizima zirategura urugori nka ba nyirabujira ziravuga ijambo nka shebuja agashugi mubonye ko zicinye igikaka zirekeje mu gika amashyi ni mundi wacerega zahatashye uti zirayicucije mbahamagaye ruti rwica n'inkubita inkuba zanika imirambo n'imirindi y'inziza rwambungira rubonane inshozamihigo ikomeje umwaka rutobe rw'imihigo intwari ziheta iminega rwamuhirwa n'imbuga dore izo nka n'imbonera za rudahinyuka imana yaziremye mu nziza imanzi ziyikwira ku mubiri zivugwa mu zogeye zimutakara izo ngabo zayiremyeho umugaba zikamenya umugambi wo gutabara n'inyange zanogeye amaso n'inyambura rukaribagira n'ingeri zidaturwamo ingabo mbi n'inyanja ibyirukanye igitugu n'imbona rutebeza mbuga n'isata inyoshereje amanywa n'ibara ritatse mu rubera n'umuheha utemba ku mubiri n'irembo ryezemo amariza kurya zo kundiwe n'ikirere zigahora zizihiwe n'ikirere zikazibukira ikimena cy'abaswa zikirangwaho kibera inka zikaba imana aremye gashugi yemwe dore zahamye zitegeka ibihe by'inyambo zuhiye iminyina n'imirimba zuhiye iminega n'imirindi zuhiye impeta z'imurambi zuhiye ishya zo ku muganza zuhiriye rwogera ingabe zuhiriye rwabugira iz'ingoma zuhiye amakombe y'igiseke zuhiye inyubahiro z'ikarama niyo mwiza yaje ukwiye umwami ku murwaho rwa gica zabyaye imigisha y'inka n'ingoma basanze zambaye ari inyamibwa izindi nyambi ziruta zose ngo dore ziratanga amata zigasa nk'umwami ati nimuhamagare inka ya gashugi rwiyamirira yuhira imbuga rwa mirindi ya simugomwa imana yaremye inyamibwa y'impeta nizigira urugingo wazihinyura zirimo inkumbu rw'indashyikirwa bahora biganyaho muzijari dore zanogeye rubanda ku mubiri n'abatazigira banyuzwe databuja barwaniye kuzihogoza mu kuzihoruza imbonezamihigo umwami amaze kugwiza imyato indamutsi ishoreye ikiri cy'inka impundu zakwiye ku irebero abantu baha bose bashize mu ngo baje kwirebera ayo magaju zigira amahembe meza akora ku ijuru zayashimishije imihana z'abaratizo b'ijana zayashimishije imihana mu ivuna ry'ingerero mbe ruti rushengura indongozi ndekwe z'ibwami zivuga imihigo rwamabuka rutika inshozamihigo ikomeje umwaka ruterwa imihigo intwari ziheta iminega rwamuhirwa n'imbuga izo nka n'imbonera za rudahinyuka bifuza abanyabihogo zikaba mu izuru hehemure umwami ruhema nshuro yaziremye ari umuhozi dore zisumbiye amahame zihanije abarasi zabaye urweza amahembe nyirazo rutihunze ikamba iritamirije abavugaga kurata batuje ngo zibahake barangamira nadia wakowe inyamibwa izurusha intama ati nimuhamagare inyamamara ndebunyuru iyo rubanza
mbuga imangaza mihigo ya nyirimbaga n'ubukombe bw'imbuza kunyani zishikirwa n'amasho y'imbuye inka zacu imana yaziremye ari imbonera inyambo zibonaho umutware urwamo rwaziteye amarezemeta zirayitirirwa ishema ziriterwa n'impamagazo reka nyicutse rutimirwa zihotora ingoga rwa nyamwigema ya rugamba iyo ni rubuza guhumeka amashinka mukabyara. Ese nihe wakumvira ibiganiro byigisha amateka n'ubutwari bw'abanyarwanda? Nihe se wakumvira ibiganiro byigisha umuco utari ico? Ahandi ni kuri YouTube channel ya Intsinzi TV. Intsinzi TV irashimira bakoze subscribe inashishikariza batarabikora kudacikwa n'ibi biganiro byiza byigisha. Intsinzi TV ni igicumbi cy'ubumenyi bushingiye ku mateka n'umuco nyarwanda.